Tugere amahoro kabisa. Byari mageragere. Niko yari umuturanyi wawe? Kubera iki? Natwe se yaduhaye ubuhamya, waduhaye ubuhamya, wanganirije se? Watuganirije bite? Tuganire. Yari amaze igihe kingana gitagukorera. Sister, yari amaze igihe kingana gitagukorera. Icyumweru. Mwabwiwe n'iki ko yakuyemo? Twamubonye ari gutaka mu gitondo. Ari gutaka. Umwana agahinja mwagasanze hehe? Twamubonye ari gutaka mu gitondo. Ari gutaka. Akana se mwagakuye, barabavuga ngo bagakuye mu ndobo y'amazi, mwe mwagasanze hehe? Yakabyaye agashyira mu ndobo y'amazi. Ukeka ko byabaye nka sangahe? Hariya ngo hari resitora cyangwa niho mwari mutuye? Wowe bakwita nde? Batubaza yituwe neza. Uriya we yitwa nde? Urakoze cyane. Akazi nawe kaba koroshye, uko ndahira aba yarushye wana. Si akazi. Mukaya turi mashamba. Wanganiza bite amakuru? Hanyuma amakuru babita twabonye uri muri bagize amahirwe yo kubona kariya gahinja, mwagasanze hehe? Gasanze nyine yagashyize mu gitambaro. Hari abavugaga ngo kari mu ndobo y'amazi, isa nkaho tubwira ni agahungu ni agakobwa, isa nkaho tubwira. Gusa nyine nageze bisa nkaho yagakuye ngo yabanje agashyira mu ndobo, nyuma yaho nyine bagashyira bamuvumbuye agashyira mu gitambaro, ariko kari agakobwa. We uko wamubonye wabonye ari umuntu wari ubyaye rimwe cyangwa yari atarabyara? Biragaragara ko ari mutoya. Nk'umujyanama w'ubuzima hano ibi bintu musanzwe mubibona? Ibi bintu kuva nawe umujyanama w'ubuzima bimazemo imyaka 5, ubwa mbere bitubayeho. Wumva abantu nka bariya bica inzirakarengane cyangwa bakuramo inda kuriya bajya bahanishwa iki? Numva umuntu nyine yabageranye hamwe akabaganiriza, cyangwa agafata urubyiruko muri rusange akaruganiriza. Urumva uriya atahanwa ari uwo ukwiye kuganirizwa? Ahanwa ariko akanaganirizwa.